Hamwe na Wakwetu. Reka tujye dukomeze na episode ikurikira, ariko di wibutse gukanda subscribe. Wakwetu TV, icana y'ubwenge irimo kunyuraho seri y'ubwenge yitwa Warusomye. Tujye dukomeze episode ya 11, Warusomye. Barakwereka sasa nyuma y'iminsi Pampe yaje gusura nde? Se wabo wa Sabrina. Hey! Ariko uyu mugabo yaje kumusura ntabwo bari ubuhoro, hari ikimuzanye tu. Wowe kanda kuri iyo subscribe, ubundi tugiye dukomezanye na episode ya 11. Kurikira urebe. Iminsi myinshi kabisa, ni iminsi byo. Ubwo se urumva nyirabana bagutera kubona? Ariko uyu mugabo agira inzoga shaho. Nanjye nigeze mpita nza, nuko rwose namenye ko ibintu bishobora kuba byaraciyemo. Hari umuntu nahamagaye ejo bundi arambwira ngo cya gikobwa rwose cyaragiye. Kobwa ngo Sabrina yaragiye we. Kuki ataba aribyo bibazo? Ashobora kuba yaragiye. Umugabo uri hano aratwika, aramurwaye, ati kuba yagenda se uko mbitekereza, kuko yego nyine nibyo cyane. Kuki bitaba ibibazo aho kugira ngo bibe igisubizo kuri twebwe? Cyagiye mu gusura nyina. Igiye gusura nyina. Wa mungani banahana Regis gusa. No, uwo Regis ntabwo azi ko ari musaza we. Bakambe ntaho zijya. Yewe da. Zajya he? Zajya he? Ko tuzi ko habaye impeshyi hakaba n'imvura bikayinduranya bikarangira. Iyo mvura yegwa ntihite ni bwoko kiko. Byandi bavuga ngo imboga mbi zishira mu cyungo. Uzi manza ni Sabrina yagiye kubera ya nzoga iba itaryoshye. Naho ujye umfasha. Ubwo ujya gusogongera ukabona bagwaye nk'icupa ryose, kandi ubwo ni ugusogongera gusa. Uyu mugabo yamubanye inzoga ibishye. Tekereza kandi nkagwa ku gitekerezo cyanyacyo, kuko uriyo mvuga usunga. Mugabo sasa ngo afite igitekerezo ariko ngo cyafasha uruhande rwabo uko bari mu mipango, kugira ngo Regis arabagwaho. Sigaho sigaho. Umukobwa rwose nagiye kuzadutesha umutwe, uzi ikintu ngiye ahubwo arawutesheje. Ahubwo muzanasara nicyo gisigaye. Tugiye kumushakira umugabo. Tugiye tumushakira umugabo. Igitekerezo kije. Oya. Tugiye kumushakira. Oya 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 oya. Umugabo kandi umva. Umugabo kandi wese asengera gushaka. Buri mukobwa wese aba yifuza gushaka. Ibaze tumuhaye umugabo ubwo byagenda bite? Wakure. Tugende tumushakire umugabo wakure. Uburyo noneho bazakundana akageza kumusura, yamara kuza kumusura yangiza akawuza uburyo atazongera. Umugabo abaye umupfu, wowe ugashaka umukobwa ukamushakira umugabo koko. Ndarangiza wanciye mu ijambo. Uriya mukobwa amahirwe asigaranye nyine nayo gushaka. Amahirwe ngo asigaye nayo gushaka. Noneho ikibazo, ubwo ngubwo iyo gahunda ntayafite. Ajya utinya umukobwa wa Kigali. Mwibutse gukanda subscribe, ariko ubundi dukomezanye na like. Cyangwa ari mu bantu bashaka gufatanya nawe kukira hasi. Kumbe Regis ari kubyumva. Tugiye kumushakira umugabo. Tugiye tumushakira umugabo uba kure. Umugabo ntibarinda se. Arabyumva umusaza we. Ati aha hantu amakuru yibanze ndayakuruye, reka ntabaze mushiki wanjye ahari amenye ko ibintu umuntu wasinza akamwica. No, ndagira ngo mve umugabo ngo azamushakira ni umugabo uzaba ubizi ko agomba kuzamurangiza, akazaza yisindishijwe akahita amushyira. Abagabo barapanga shaho. Abagore benshi kandi bamwe bahava n'ubundi yaragiye. Ibaze noneho ngo umugabo bagiye kumushakira amaze gutandukana n'abagore benshi kandi ngo abagiye ni kwa kundi abavuze ati ndahacitse sinjye wabona. Reka bamubwira iwanjye, mubwira ibintu napanze. Nimba ibintu mubwiye ukuntu napanze kuriya mugabo ari ushobora kuzaca kumukuraho kuriya mugore we azaba ari we yishakiye, ku buryo we nta n'uwamubaze rega kubera azaba ari umugore we yakitanga mu manyama akavuga ati njyewe ni umugore wanjye, njye ntabwo nakicira umugore wanjye. Ubwo nimba mva inama ndimo nkugira zose uzanze. Ndatashye. Kabuza abonye inama ari kugira uyu mugabo Kaganga atari kubyumva, atereka nigende. Ukabona none se byambere. Ariko se wabonye bitaraciyemo n'ubwo ndaje kuzamo kariya kantu se uko ibintu byajyaga kugira ishingiro. Nyine urumva? Nyine. Yego ujye umfasha pe. Se nyine si byo mubwira. Naho rero nimba wumva we pe, wewe nimba wumva pe ukabubyiringiye. Urumva mvuze ko ibintu byanjye bifetse ubushize wanguriye nabe rwose amafaranga. Reka twe kuruhanya nyuma. Ndushaho gutekereza umugabo n'usinda gakwiye kuruhanya. Umugabo ngo nusinda. Teguye ngo ashaka ukuntu bahuza sawa umupira n'uwawe. Noneho rero ngo sasa umugabo arabyemera ku munota wa nyuma. Yatuye nakwega nubwo yazakirukana nta n'umwe. Karabaye. Karabaye. Hafi n'umupaka amazi nazo. Ahantu nta nubwo yapfa kumenya ni nta nubwo yaperereza kuko uzi ko atanavukiye inaha. Abiri aho se yarashatse wa mukuru wawe. Aragira ngo bamuhe umugabo amujyane ahantu kure. Agati ariko nkawe bite. Tugaruke sasa kuri Sabrina. Hello? Sabrina uri hano yarahamagawe. Reji umeze. Ahamagawe na Regis. Umva mwana twajwemo. Aho ngaho harakahe gakino se? Igihe cyose abamamagaye kuko bazi ko nyine ari udukino barimo gusa kandi koko karimo. Kino mushyashya. Afite iyihe mipango ukabuza se noneho mana yanjye? Gahunda ihari niyo kugushakira umugabo. Ngo gwiki? Ndera umukobwa watse umugabo we. Ati toka shitani aratokesha umugabo sha. None se nigeze mbabwira ko hari umugabo ngiye ngeneye hari umugabo. Yewe, uyu mukobwa afite akineneko. Ngiye hari umugabo mubona ngiye ngeneye. Toka shitani. Niyo mukobwa nziranye nawe utifuza umugabo. Imitsi ni boro. Agira agaruke. Atabigira nimba umupango afite wo kunshakira umugabo. Agira agaruke byibura babipange bari kumwe. Mbipanga ikibazo mama nta uhari. Mumeri nta uhari nicyo kibazo. Ariko reka mbe gake mama nagira hano ndahita mbimubwiraho numva uko bimeze ubwo ndahita mpanga kuza. Gira sha. Bari kugushakira umugabo udafatika. Baza ahubwo shobora kwaza ahubwo umva nkubwire. Amatwi ntuyabavaneho amaso ntuyabavaneho. Cyane urabwumva ariko. Amatwi oya, amaso oya. Kuwakura amaso n'amatwi wapi? Kandi gakino nk'umuntu mukuru nyine nawe urabyumva. Ariko nta kintu akubangamiraho. Nta kintu ambangamiraho kikunuka no kugira gusa. Umukobwa aracyahari cyangwa yagiye kwiga? Umukobwa yagiye kwiga. Yes. Bivuze ngo sasa iranzu bayibayemo ari babiri. Cyane tu. Kubera nawe uhari. Aho turabona ukuntu dupanga umupango muzima mwana. Gira ubanguke mwana. Gira ubanguke bigishyushye. Reka tegereze mama kwanza. Tegereze umumero ubundi ubanguke bigishyushye nanjye ndashaka kubireba. Umva. Maze kumenya ko ngo bagiye kumushakira umugabo. Nshobora no guhita mpanga. Kandi umugabo ugomba kuzahita akuraho. Bikomeye cyane. Okay, sawa. Sezira musaza we. Noneho uriya mugabo aba yifata agapanga ibyo apanga byose atazi ko ari gupangira uruhande. Ari musaza wa Sabrina. None ibaze naramuka bimenya azahwera. Mugira gutya mukabona umuntu arahwereye cyangwa arwaye umutima guye hasi mukagira ngo ni inkuru zivuye hehe. Nizo ngizo. Mary yarahageze. Sinzi ibyo nari mpugiyemo. Mary yarahageze. Mukoze inkuru y'uburyo ngo agiye kubona umukwe da. Ariko wibutse no gukanda share. Ibi bintu tujye tubisangira n'abandi. Kure rwose. Ngezeyo nsanga naho byo narengeyemo bicyakunda. Niyo mpamvu nananiwe. Akoze inama. Byari ngombwa kugira nanirwe. Ntegereza arongera naho ngendesha n'amaguru. Reka. Ndumva kanze kuzana amazi. Nukuri wabigize neza. Gira aramira umubyeyi. Nizere ko aho tugeranye ahangaha byibura uhageze gukanda subscribe ntabwo kiba ari ikintu gikomeye. Naremeye no kuri kw'Imana. Ndabona rumeze nabi izuba, hari izuba. Izuba rimeze nabi. Izuba murarivuga murarizi sha. Ese ntarugiyemo mwabirakunze. Izuba ko riducaneho. Hey! Bidakunze neza nzasubirayo. Uzasura ryari? Ejo bundi. None se mama, urabona rero ngiye kugenda bitunguranye. Ugiye muko? Kwa Kagango. Ngiye kwa Kagango. Yarazi ko ubu kobwa wazigumira aha ngaha. Nyine umva nkubwire mama. Igihe waje mu kiruhuko. Kandi ngize ikibazo gikomeye cyane. Ikibazo utaneguje neza waje kunsura n'ikibazo gitunguranye kimeze giti. Ikibazo gitunguranye? Ubundi ahubwo ndiko mva ngiye no guturika. Ariko mwana wa, urende waturika umutima ufite mama wawe. Umva nyine nkubwire. Regis arampamagaye arambwira ati Rukabuza na Kagango ngo bari kunshakira umugabo byihuse kuko nkamaze iminsi haza abantu mu rugo bagapanga umushinga wo kunshakira umugabo. Yewe we. Nta mugabo nkeneye ariko buriya. Yewe we. Bashaka umugabo utarakura. Kora tutarakura ntabyo gushaka umugabo. Ntabyo gushaka umugabo. Ibyo bintu biba ari ibiki? Regis nyine yubimbwiye. None buriya ikintu mbisa ntekereza ndagutekereza ati buriya Kagango icyo ashaka kugira ati anshakira umugabo mve mwaru ya rugo noneho ntazamuvumbura. None se mama, hari ikindi nakora kitari ubwitangenda. Gira ugende. Gira ugende rwose. Naho mama wawe kujya usengera ugasigara usengera ku Mana. Urumva imipango simpanze igacamo neza. Ndasigara ngusengera cyane. Cyane rwose icyo nicyo kintu nk'umubyeyi bagomba gukora. Inshingano z'umubyeyi. Yego mama. Nukuri. Icyo mukundira nuko sigara musengera. Sigara musengera. Mpita rero mpite ngenda. Kuva Regis ampamagaye mpuruza buriya urumva ni ikibazo. Ibyo ni ikibazo. Kandi Regis nawe ntabwo nizeye umutekano wiyo ntahari. Regis hari igihe yagira gutya ugasanga ba reka tujye tuyisoreza aha ngaha. Reka nze dukomeze n'igice cya 12 ku warusomye.